Haleluya. Dushimiye Imana kubera ko Imana yatugiriye neza muri gahunda twarimwo tukaba tugejeje kuri uyu mwanya tugihumeka. Ubundi turashima kubw'iteraniro ryose Imana yo mu ijuru yaboneye uburyo n'umwanya kugira ngo aya masaha cyangwa se uyu mwanya mube muteranye muri ko mwumva Imana iri kiganira n'ubwoko bwayo. Imana yo mu ijuru mwese ibaha umugisha kandi Imana ibagirire neza. Yesu ashimwe cyane. Turashima kubavuye kubwiriza ijambo ry'Imana. Revera uvuye kubwiriza ijambo ry'Imana, Imana yo mu ijuru imuhereza umugisha cyane. Ijambo ry'Imana riteye ubwoba. Ijambo ry'Imana riteye ubwoba kandi rizarivuga rigira amaso rizaribona. Ijambo ry'Imana ryadufashije. Imana yo mu ijuru iguhereze umugisha mwinshi. Rero turashima abayobozi, turashima ba bishopo, turabashima mwese. Imana yo mu ijuru ibahereze umugisha kuko twongeye kandi kubonana. Tuva iwacu twagambiriye kuzatarama hano uyu mugoroba, Imana irabitwemerera. Rero dushimiye Imana. Gahunda twari dufite gusa nuko twicaraga hano natwe tukumva ibihari uyu mugoroba, iby'Imana iri kivugana nabayo, kandi twagabanye twanezerewe cyane. Haleluya. Ijambo ry'Imana muze murwanira gushyira ijambo ry'Imana mu bikorwa. Cyo kintu nicyo nshobora kubabwira kandi mbagendeye inama, kubera ko hari ukuntu abantu bigira basinda bibazwa cyangwa abantu bakifata micundo minagana, abantu bakifata ngaho bitabareba, ariko ntacyo bimaze kwirengagiza ibikureba ugasanga aho bitakureba, kandi ejo uzohura n'ikizame cyabyo. Haleluya. Ntabwo tuja mu magambo menshi, ntitugiye kubwiriza, amasaha haragiye, gahunda ziriko ziragenda nkuko bavuye kubivuga. Abaririmbyi bose bari hano, abanezererwa Imana bari hano, kandi tuvuye kumva ijambo ry'Imana. Reka tubanze tugumane iryo turyuze. Muze mwuza ijambo ry'Imana. Haleluya. Muze mwuza ijambo ry'Imana kuko ijambo ry'Imana niryo hamba rizatugeza mu bwami bw'Imana. Niryo hamba rizotugeza mu bwami bw'Imana. Ndababwiza ukuri, reka mbakengure mbere y'igihe muzirikane kumva ijambo ry'Imana no kurikunda cyane. Reka dusome ijambo ry'Imana, ntabwo dusobanura, turasoma. Umusomyi wa neza n'ubundi wari kusoma ijambo ry'Imana nadusomereye igitabo cyo Kuvayo, arasoma 10:8. Ntabwo dusobanura, mutegere, niturangiza ndasenga Imana gusa. Haleluya. Reka mbabwire, hari ukunda abantu bigira bagasa ngaho ijambo ry'Imana abantu baryumva bamaze nko kurihaga, bafite nk'impishi yaryo cyane. Ariko ndashaka kubabwira ijambo ry'abakobwa 10 muzamu basoma. Iryo jambo baza bavuga ngo ni imigani, ariko ubundi umugani uzugana gahari. Bari bahari barindiriye bazi kuko umukwe ari buze. Reka mbabwire, kuko hari ukuntu abantu bagira iterabwoba ukabona abantu barasa ngaho bariko bumva ariko batariko bumva. Rimwe na rimwe bakaba baca habe n'umubwiriza intege, bagasa n'ibyo ahaye avuga ngaho batabihaye agaciro kandi batariko bumva. Wow, haleluya Yesu. Ngo byageze umwanya ngo bari barindiriye bazi ko umukwe azaza, hari ibisabwa byari bihari. Bari bafite amatabaza, amavuta yari ahari. Urumva nta kintu Bibiliya izivuga kindi cyari kibuze. Bibiliya izivuga gusa ngo bari baraho barindiriye. Tawuzi umenya impamvu nta kibura cyari gihari, ariko sinzi ukuntu bari barindiriye. Ariko umwanya ngo habagasaku kavuga ngo umukwe araje. Barya bari barindiye bari kumwe n'ababo,
ababo bari bafite amavuta batana, abandi nabo bari aho ngaho, ntibigeze bayasaba mbere y'igihe, bari batuye bari aho, nta jambo bari ko bavuga, ariko urusaku rubaye rurabagangahura, baragangahuka. Bagangahutse nibwo bavuze barabati umukwe araje, ngo baboneza amatabaza batanu bari bari tayari barinjira. Babandi ngo baje kugangahuka ngo bagire gutya ngo nta mavuta dufite, ni muduheze ku mavuta, barababwira ngo ndadukwira twese. Aho indi minsi yose mwari ko mukurike. Habe nubu sigitangaza kuko nubu impanda y'Imana yavuga abantu botangira kuzana amasababo. Burya twazaga twumva babwiriza tukagira ngo none hari twaza twumva babwiriza. Hariho umupapa umwe yari umuhanuzi, yarabonaga kerekwa ngo habi bibazo iriya muri Shaba, ngo abantu bahunga, ngo bicaye ahantu yicaranye n'abantu, ngo baraza baramubaza, bakaza bamubaza ngo ese ko mutari mwaratubwiye ko muzamubona, ko mutari mwaratubwiye ibi ngibi kuko bizaba. Ngo hari ijambo yababwiye, ngo yarababwiye ngo asigaye mwazaga mwumva ngo inyana zizorara ukubiri na za nyina, ababyeyi ndi bazonsa abana, mwazaga mugira ngo icyo gihe bizaba bimeze gute. Reka dusirimbe nitumara dutanga umwanya. Reka dusome harya narimvuze, tidusobanura, turasoma n'igitabo cyo Kuvayo, turasoma ni 10 ni verse y'8. Ngahe dusome umusomyi wa neza, dusome igitabo cyo Kuva ni bice 10 umurongo wa 8. Bibiliya iravuga ngo bagarura Mose na Aroni imbere ya Farao, arababwira ati nimugende mukorere Uwiteka Imana yanyu, ariko hazagenda abantu ki? Amen. Amen. Naho hari akantu kameze nk'umuhoro, naho hari akantu kameze nk'umuhoro. Haleluya, haleluya, Imana ishimwe cyane. Mwese Imana icyubahiro. Tugiye gusenga, turanezerewe cyane kubw'ijambo ry'Imana twumvise. Ndababwiza ukuri, turanezerewe cyane. Imana data ni nyembaraga. Ijambo riravuze ngo bagarura Mose na Aroni, sifa za Mungu, haleluya. Baza ngo none ngo barababaza ni ijambo, ni Farao ngo wababashije iryo jambo, arabagarura kuko ngo hari hasanzwe amagambo n'ubundi avuga ngo haturagaho amagambo yo Imana ituma Mose kamutuma kuri Farao ikamubwira ngo rekura ubwoko bw'Imana bagende baje gukorera umwami Imana. Byari biri mu masezerano. Amandika azavuga ngo bzabaga mu masezerano kuko ubwoko bwa Isirayeli bwari mu bunyage, ariko bzabaga mu masezerano kuko bazongera kandi bagasubira mu gihugu cy'isezerano muri Kanani. Hariho akajambo nashatse kugira ngo mvuge nitumara dusenge dutange umwanya. Ariko ngo baramubwiye, bakomeje ngo bamubwira, ariko akabyumva, ariko ngo akinangira umutima. Amandiko azavuga ngo Imana yari yaravuze ngo Imana izanangira umutima wa Farao, ngo kugezaho Imana izamugaragarizaho ibitangaza byayo. Gitu mutagira umutima uzukunda kwihana vuba. Nikurinze kiza gituma umutima wawe wakomangatanye, umutima wawe ukomeye cyane, utazawumva ijambo ry'Imana. Ni impamvu ki Loda Kila Vipela Atrume Soplezela Tri Loda Saua di Lovila Trosabla Ajiza lomele Lodalise Riza Loberive Change le veri merite. Tuzosha mu bwami bw'Imana. Bararirimba umusumwa, baririmbye turi mu bijombo, bararirimba ngo ijapo moyo mugumu wa shetani, ngo mbinguni tutaingia. Ngo habe naho Satani afite umutima ukomeye, ngo ijapo moyo mugumu wa shetani, ngo lakini mbinguni tutaingia. Naho akangatanya menyo, ariko kandi hariho abana b'ijuru, hariho abazaritaha. Hari ijambo yaraba ngo
yarababajije ngo ariko agarura Mose arabagarura na Aroni arabangwa se ariko se hazagenda abantu ki umva kandi kameze gutya kahagaritse ijambo hagati mu mutima wawe hazogenda abantu ki ko twese dutonda mu materaniro abantu bamaze kubifata mu mutwe nihinga no gusenga ni mu mibyizi nuko nguko ariko se ko turaja mu ijuru iyo dutonda buri munsi tukaja gusenga buri munsi mu mibyizi n'indi minsi yo mu maserire aho ariko se uzawumva hagati muri wewe uzajayo hazagenda abantu hagati hazagenda abantu reka nkubwire hazagenda basenga Imana hazagenda bagira neza hazagenda abanyamwuka hazagenda babandi Imana babandi mandiko yavuze ngo hari abafite ikintu kibari hagati mu mitima hari ikintu kibarimo mwana mufrere aravuze ngo akambikamwe kindu ngo kiriya kitangamana kadusenga Imana sifa za Mungu. Imana yabwiye Mose iramubwira ngo ugende ubwire ubwoko bwa Isirayeli ubabwira ngo bagende babage umwana w'intama bawubage ngo amaraso bayasige ku nkomanyirizo z'imiryango ngo hanyuma kandi ngo n'abatazashobora kumara ngo bazawusangire n'abandi ariko kandi bagende bakora icyo kintu nibarangiza hazoza marayika w'umurimbuzi azarimbura ikintu cyose cyaha kwa Farawo cy'imfura cyose kizapfa. Marayika w'umurimbuzi yaraje arakubura umutima wa Farawo wari warabaye amabuye arakubura. Marayika w'umurimbuzi wari utegetswe n'Imana zararangiye arabareka baragenda. Reka mbabwire ngo abazoja mu bwami bw'Imana n'abafite ikimenyetso cy'umwuka n'abakoreye Imana sifa za Mungu nabumva ijambo ry'Imana rivuga sifa za Mungu nabumva ijambo ry'Imana rivuga nabazirikana ikijwi ry'Imana rivuga ibitaramo byose baza batonda n'ibitaramo bitari imbararo n'imbango n'ibitaramo bitari byo kuvuga ngo n'umuhango n'abantu bagira ikintu hagati mu mutima wabo hazagenda abantu ke. Bene data nimureke twumve ijambo ry'Imana dukore iby'ijambo ry'Imana kugira ngo tuzobe mu bwami bw'Imana. Ijambo ry'Imana rituganze. Amen. Tuzamure icyubahiro cy'Imana tugiye gusenga nitumara dutanga umwanya kandi dushimiye kuko twongeye kandi kubonana na bene data ubushize twari turaha hari imirimo ikomeye Imana yabakoresheje twarabashimiye ubundi kubwo guhagarara hano reka dusenga Imana. Ujya uri hano sa yambo sifa za Mungu. Mwene data nshimye kumubona bagiye kubanga bacuranga buke sinza ntwara umwanya murabizi ko ndaza ntwara umwanya ni jewe wa mbere gukata igisirimba kigeza ahantu batogikata ni jewe jenyine uzamuva ngo nimuhagarike igisirimba bantu baza bashaka nko kunyica ni ukuvuga ngo igisirimba nta hantu twogikatira nta n'ahantu tutosubira kandi kugira ngo tukibyutse uburyohe bwacu ni bwa bundi barya baza bavuga ngo aradukase ngo aratwishe biga bintu kujya n'iby'abantu ndi wopfa kandi uburyohe bwacu ntibuzabushira tuza turekeraho tugataha. Turanezerewe bankucuranga pa bankucuranga gira tuzosenge.
dusubirize umwanya mwenewe amenye uko awugeza niko kwiza. Baduhaye umwanya wo kuramutsa itorero, ntibaduhaye umwanya wo guhagarikira igitaramo. Reka dusenge dutange umwanya. Uwiteka Imana nyiribihe, Imana y'imbaraga, Imana yo kwizerwa, tawanye nawe, imbaraga zawe Mana, imbaraga zawe Mana, uri umunyamaboko Mana, urarengeye Papa, urarengeye Mana yanjye. Tuneshejwe n'uyu mugoroba, uyu mugoroba, uyu mugoroba Mana, uyu mugoroba utubereye mwiza, uyu mugoroba twongeye kandi kunezerwamo, uyu mugoroba twongeye kandi kunezerwamo. Tunejejwe n'ijambo ry'Imana, tunejejwe n'ubwoko bw'Imana bataramiye hano. Turashimye kukomeza kubana n'ubwoko bwawe kandi ukabihanganisha muri uru rugendo rugoye kandi rurimo imihanamanga ndetse n'imisozi iterera, ariko ukababera umushorera hagati muri uru rugendo, kuko ni urugendo ruteye ubwoba. Tunejejwe n'imbaraga zawe, tunejejwe n'urukundo dukunda. Asandi data ku ijambo ry'Imana, tunejejwe n'ubwoko bw'Imana bataramiye hano. Turashimye kukomeza kubana n'ubwoko bwawe kandi ukabihanganisha muri uru rugendo rugoye kandi rurimo imihanamanga ndetse n'imisozi iterera, ariko ukababera umushorera hagati muri uru rugendo, kuko ni urugendo ruteye ubwoba.